Ikintu kimwe nagiraga ngo nkubaze ni iki ngiki, nk'umukozi w'Imana kandi ufite intama ayoboye, buretse gato. Umunyarwanda, iby'ubukozi bw'Imana bushyize ku ruhande, mbaza nk'umuntu, itegeko ntabwo reba pasiteri. No, ntabwo turajya mu ngeze ko ntari umunyamategeko, wampaye umwanya nkavuga, pastor. Gasoku, reka ngusabe ikintu kimwe. N'umudepite gusaba ikiganiro. Mbonye aho Gasuku noneho akora akavidewo kazima, ari mu ruhande ruzima pe, ngo ibyo pasiteri tubanze tubishyire ku ruhande. Abapasiteri nabo rwose, ubwo se iyo tugeze mu by'amategeko ubupasiteri bujya ku ruhande, cyangwa ahubwo niho twakabaye kugaragaza imbuto zacu? Ese imbuto zacu z'abakristo zizajya zigaragara ryari? Se ubundi turi mu rusengero yene se ngira ikibazo aho hantu. Ese kwitwa pasiteri ni ku izina cyangwa ni ku mbuto ahubwo dukora no mu mivugire yacu ituranga, ku buryo mu bintu by'ibibazo, habaye ikibazo runaka, habaye ibyo bakubaza, ubupasiteri ubanza ukabwiyambura ukabushyira ku ruhande bitewe n'itegeko runaka? Ariko Yesu we bamujyanye mbere y'abacamanza yaremye, atwitangira nk'abanyabyaha, adupfira ku musaraba, kandi hari mu bihe by'akaga, aho yakubiswe inkoni nyinshi cyane, bamutoteje, ariko ntabwo yigeze atwihakana, ahakane misiyo yari yamuzanye. Ese nka pasiteri ufite intama uyoboye, byaba ngombwa ko mu bihe by'akaga se cyangwa se mu bihe bidasanzwe, amategeko y'ahandi azaba ari kukureba, ko uzahindukira ukabanza ugafata uwo pasiteri ukabushyira ku ruhande, warangiza ukabona gukora ibikwiye? Aha nihitiraga.